Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Naam Sheikh, tugize amahirwe yo kubabona hano. Hari habaye igikorwa, twabonye hari abantu benshi, tubona abantu bakuze, tubona mbese hari igikorwa gisa naho ari kinini. Mwatangira mwibwira abayisilamu hanyuma mukatugezaho amakuru y'icyabereye hano nk'umuntu udahari ku buryo ashobora kumenya ishusho yacu. Naam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mazina nitwa Sheikh Ibrahim Hategekimana, nkaba ndi imamu w'akarere ka Nyarugenge. Mu rwego rw'iterambere n'ibikorwa by'ivugabutumwa, twifuje yuko mu karere ka Nyarugenge twa promotinga cyangwa se twateza imbere amagambo ya Allah subhanahu wa ta'ala ariyo Quran, bityo tukava hasi kugera hejuru cyangwa se ntiturebe bamwe ngo tureke abandi. Aho rero ni gahunda zizwi neza yuko amarushanwa cyangwa se abasoma Quran mu bana ni gahunda zihoraho zikorwa ku misigiti yose. Amashuri ya Quran arahari y'abana, ndetse n'amarushanwa y'abamaze kurangiza gufata mu mutwe Quran arahari. Ni bakuru bageze mu myaka y'urubyiruko, abasore n'inkumi baritabira amarushanwa cyangwa se baragaragaza yuko Quran bayisomye banayifashe mu mutwe. Ariko tukibaza ku kindi cyiciro cyo hejuru yabo, abagabo, abamama, abasaza. Nk'uko bisanzwe rero hano kuri uno musigiti w'Amajengo wa kera habaga ibyicaro by'abasoma Quran, nk'uko amateka tubwira yuko ari naho ishuri ryigisha idini ryatangiriye. Bityo rero akarere ka Nyarugenge twateguye yuko abasaza twakongera kugarura ibyicaro byo gusoma Quran ku misigiti. Ahangaha kuri uno musigiti w'Amajengo tukaba twarifuje yuko byatangizwa no kureba ikigero bahagazeho. Bityo rero twakoze amarushanwa kuri uno munsi y'abasaza bari hejuru y'imyaka 50 kugira ngo batugaragarize urwego bahagazeho rwa gusoma Quran, noneho tubone gufatiraho twunga abandi bari munsi yabo, noneho urugendo rwo gusoma Quran tumenye ngo rugeze hehe, tuva ku bana tugera ku bantu bakuru. Naam. Bakoze ubwo bivuze ko ari kuri gahunda yo kugira ngo abantu barusheho gusoma Quran. Yego, birumvikana yuko ni urwego rwo kubaka amashuri ya Quran no kuyakurikirana mu ngeri zose, tudasize abantu mu cyiciro runaka ngo tuvuge ngo turitaho abandi bonyine. Ni ukuvuga ngo ni mu rwego rwo gusoma Quran, ariko abana tukamenya uko basoma, abamama tukamenya uko basoma, abagabo tukamenya uko basoma, abasaza. Ibyo byose tukaba tuzi yuko Quran nta rwego na rumwe rwayitakaje. Aha tubonye abakuru basoma amasura agiye atandukanye, ariko ntitwamenye ngo basomye mu cyiciro cy'amajuza agahe. Byari Quran yose cyangwa byari uko tubaze icyiciro cye akasoma amasura. Urakoze. Nk'uko nabivuze, iyi gahunda yari uburyo bwo kureba ikigero abo basaza dufite bari hejuru y'imyaka 50 bahagazeho ku misigiti yo mu karere ka Nyarugenge. Twari twagerageje gufata imisigiti hano hagati, ariko ni urugendo dutangiye ndetse tuzakomeza. Nk'uko mu karere tugira imikorere igabanyije mu byitwa amazone, turifuza yuko buri zone izagira icyicaro nk'iki ngiki cy'abasaza basoma Quran. Ubwo rero ahangaha ikintu kinini twari tugambiriye ni ukureba urwego bahagazeho. Ntabwo ari ukumenya mu mutwe ngo bahifaje ibingana gute, ariko uyu munsi twatanze uburenganzira ku basomye bose basoma ijuzu imwe, yaba ijuzu imwe muri surati Baqara cyangwa se ijuzu imwe ya juzu Amma, ubundi bagasoma nadhari barebamo muri Quran hagati aho ari hose bashoboye bashakaga, cyangwa se ngo twumve uko basoma. Iki gikorwa kizajya kiba mu gihe kingana kiri buri kwezi. Gahunda yo kwiga uko iteganyijwe ni buri cyumweru tugafata umunsi w'abasaza bakajya bicara ku musigiti bagasoma Quran, bari kumwe n'abashekhe, abahafizu batandukanye bazajya bitabirira bakifatanya nabo cyangwa se bakabafasha gukosora no gusoma neza. Iyo gahunda rero izakomeza, ariko byibuze buri gihembwe tukagira byibuze irushanwa ryagaragaza aho bageze n'aho bahagaze. Byibuze muri buri gihembwe tukagira inshuro imwe aba basaza bahura bakagaragaza urwego bagezeho insha Allah ta'ala. Ni gahunda izakomeza
byibuze tukayakora ano marushanwa nka gatatu mu mwaka. Naam. Hari abantu twabonyemo abasaza gusa ariko ntituzi kuko umusigiti ubona wuzuye abantu. Ese n'abandi bose mugiye kubibakangurira kugira ngo barusheho gusoma Qur'ani cyangwa n'umwihariko ku bantu bakuze gusa? Naam, urakoze. Ngira ngo wenda uyu munsi wabaye umunsi mwiza cyane, dushimira Imana yuko ugenze neza, kubera yuko uko twabiteguraga ntabwo twari tuzi ko bizagira ishusho nk'iyi ngiyi, kubera yuko abasaza n'ababyeyi bacu n'abantu bakuru bafite abuzukuru, bafite abagore, bafite abana, bafite n'abo buzukuru, bose uwabimenye yitabiriye kugira ngo aze kumva aho umubyeyi we asoma. Bityo rero ntabwo iyi gahunda yari iyo gushishikariza abantu bose bitabiriye uyu munsi, ahubwo yari gahunda yihariye y'abasaza bari hejuru y'imyaka 50. Ariko iki gahunda y'ubutaha tuzafata guhera ku myaka 35 kuzamuka mu bazitabirira amashuri yo kwiga gusoma Qur'ani. Abo ngabo bazagenda banarushanirizwa hamwe n'abandi bose bigana cyangwa se muri icyo cyiciro bazaba barimo. Turi ku musozo nakubaza wenda ese ku bijyanye n'ababyeyi bacu abamama bo mwabatekereje iki mu rwego rw'akarere? Naam. Nk'uko mubizi birasanzwe abagabo b'abayisilamu ntabwo bitabirira amashuri ya Qur'ani cyane kurusha abamama. Uko bigaragara abamama hirya no hino ku misigiti itandukanye amashuri yabo arakomeye cyane. Abamama bo bariga bagasoma bagakora ibizamini ku mashuri ya Qur'ani bigiramo, biga neza cyane kandi bakanarushanwa, barigeze ku rwego bwiza bwo gufata Qur'ani mu mutwe, rwo gusoma Qur'ani. Ntabwo twabagereranya n'abagabo, ariko turifuza yuko nabo n'abagabo nabo batatakara, ahubwo nabo batangirira ahangaha bagakomeza ku bushobozi bw'Imana. Inshallah tukagira halaka zisomera Qur'ani mu musigiti. Ni nabwo buzima bw'umusigiti ndetse ni nako kubaka ibada mu misigiti itandukanye inshallah. Ku musozo murakoze, ariko nanone nagusaba ko hari ubutumwa wagenera wenda niba buhari abayisilamu muri rusange, abagabo muri rusange, nabo bamama muri rusange, ni iki wababwira ku bijyanye no gukunda Qur'ani no gusoma Qur'ani? Naam. Urakoze kuri iki kibazo cyiza wavuga ko usoresheho, ariko ntabwo ari ikibazo gitoya. Icya mbere ndashimira umuryango w'abayisilamu mu Rwanda wo mu ntego zawo wimakaje ivugabutumwa rya Kisilamu ko ari ryo rigomba kubanziriza ibindi byose, ndetse rikaba rishingiyeho kubaka ubumwe, urukundo, ubuvandimwe bwa Kisilamu. Iryo vugabutumwa rero ryubaka ibyo byose. Ikintu cya mbere riheraho ni ukwigisha amahame remezo y'Ubuyisilamu. Amahame remezo y'Ubuyisilamu rero ntabwo wayamenya utazi Qur'ani. Niyo mpamvu nshishikariza abayisilamu bose aho bava bakagera yuko bamenya umusingi wa mbere cyangwa se isoko rya mbere ry'Ubuyisilamu, yuko ari igitabo cya Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'an, bakacyubaha, bakacyubahiriza, bakacyitaho mu ngo zabo. Ntihabure umwana usoma Qur'ani, abamama ntibareke gusoma Qur'ani, yewe n'abagabo bakumva yuko bafite inshingano zo gufata umwanya, niyo byaba rimwe mu cyumweru bakaza bakaza mu musigiti nk'uko twabitangarije abayisilamu hano ku musigiti w'Amajengo buri wa gatatu, n'ahandi mu zindi zone ubwo tuzagenda tubitangaza. Abagabo bakumva yuko nabo bagomba kujya bajya mu musigiti bagasoma Qur'ani. Turasaba rero abayisilamu by'umwihariko mu karere ka Nyarugenge, abenshi abafite umwanya, imisigiti irabegereye, abashekhe barahari, abamenyi n'abasomyi ba Qur'ani barahari, babafasha bakabasha gusoma Qur'ani. Ntibizabe igitabo cya Qur'ani nk'igihano, ahubwo kizabe umuvugizi n'ibizadubera abashahidi ku munsi w'imperuka inshallah ta'ala. Nubwo butumwa nagenera abayisilamu bose muri rusange, bisaba Imana yuko yagira Qur'ani hujjata lana la hujjata alayna. Naam, shukran. Ni musabaka cyangwa se amarushanwa yo gusoma Qur'an mu mutwe aba buri mwaka, agategurwa n'ubuyobozi bw'abayisilamu mu karere ka Nyarugenge, agahuza imisigiti ibarizwa muri aka karere. By'umwihariko uyu munsi ni amarushanwa yari yahuje abasaza guhera ku myaka 50 kuzamuka, babarizwa ku misigiti Onatracom, Majengo, mu Biryogo, Rwampara na Takwa.
iyo misigiti niyo yari yahagarariwe muri aya marushanwa, niyo mpamvu rero twari turi aha ngaha, kandi nk'uko mwabibonye amarushanwa yagenze neza, abasaza basomye neza ndetse batanga na mesaje nziza kuri ba bandi nanone bageze mu kigero cy'imyaka yabo kugira ngo nabo bakomeze guhesha agaciro Qur'an. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. بارك الله فيكم. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله.
العظيم